ndabasuhuje mwese abakomeje gutega cano yacu ibigezweho updates nkomeza kubifuriza kugira ibihe byiza bifuriza no kugira intangiriro nziza z'umwaka mushya wa 2024 mbifuriza kuzagira umwaka mwiza umwaka w'amata n'ubuki umwaka w'imigisha umwaka wo kugera ku byiza ndetse no kugera ku nzozi zanyu bahaye ikaze mu kiganiro cy'akakanya aho inkuru igezweho muri aka kanya ari inkuru ivuga ko Miss Rwanda wa 2020 Nishimwe Naomie yambitswe impeta n'umukunzi we umukunzi witwa Michael Tesfay niba mbivuze neza uyu mukunzi we akaba akomoka mu gihugu cya Ethiopia. Iyi nkuru imaze kujya hanze mu kanya gashize ariko bikaba bigaragara ko ari ibintu byabaye kuri uyu wa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2024 hakaba hari ku munsi wa bonane. Aba bantu rero cyangwa se yikuple ikaba itangiranye ibyishimo byo gutegura byo kwitegura kubana akaramata bikaba bigaragazwa n'impeta yambitswe Nishimwe Naomie. Uyu mukunzi we Michael yabinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram akaba yabyanditse mu magambo y'icyongereza agira ati I'm looking forward to spending the rest of my life with you and honoring God through our union. Ishimwe Naomie. We are getting married. Ngayo amagambo y'umukunzi wa Nishimwe Naomie n'amagambo tugenekereje mu Kinyarwanda ashatse kuvuga ati ntegerezanyije amatsiko kuzamarana ubuzima bwanjye bwose hamwe nawe ndetse no kubaha Imana binyuze mu bumwe bwacu tugiye gushyingiranwa. Ngayo amagambo y'umukunzi wa Nishimwe Naomie uyu mukunzi we akaba yitwa Michael Tesfay nkuko nabivuze kandi cyangwa se nkuko bizwi uyu mukunzi we akaba akomoka mu gihugu cya Ethiopia. Nishimwe Naomie yambitswe impeta n'umukunzi we nyuma yuko aba bombi bamenyanye mu mwaka mu mpera z'umwaka wa 2021 aho uyu musore aribwo yari yaje mu Rwanda mu mpamvu z'akazi bakaza guhura bikarangira bakundanye mu minsi ishize bakaba baratangaje yuko Nishimwe Naomie yahuye n'ababyeyi b'uyu musore ndetse n'uyu musore akaba akunze kujya mu rugo rwo kwa Nishimwe Naomie aho akunze guhura n'ababyeyi b'uyu mukobwa cyane cyane mu minsi mikuru. Naomie yakunze kuvuga yuko akunda ukuntu umukunzi we amwitaho agaterwa ishema n'ibikorwa bye. Umukunzi we Michael we yagaragaje ko mu gihe habayeho kutumvikana uyu mukobwa ariwe ucisha make. Inkuru y'urukundo rwabo bombi yatangiye kumvikana mu bitangazamakuru bitandukanye ahagana kuva muri mata 2022 ariko bo bakaba baramenyanye ahagana mu mpera za 2021. Michael Tesfay ukundana na Nishimwe ni umusore ufite masters mu bijyanye n'ubuvuzi akaba yarize mu Bwongereza ariko muri iki gihe rimwe na rimwe akaba abari mu Rwanda. Nayo nguko ngiyo inkuru igezweho muri aka kanya mu by'ukuri tukaba dutangiranye amakuru meza muri uyu mwaka wa 2024 masaba ko muzakomeza kubana natwe mu kubagezaho amakuru agezweho amakuru kandi yizewe. Ndabashimiye cyane bakomeze mu kugwa neza inicano ibigezweho updates na hutaha.